kiwa na Yesu, shetani hawezi, hawezi, kiwa na Yesu, shetani hawezi. Ukiwa na Yesu, shetani hawezi, hawezi, kiwa na Yesu, shetani hawezi. Yesu nashimiwe ne data shutizo musaraba. Ndagira ngo dukomeze tuganira ijambo ry'Imana, kuko twabibonye ku munsi w'ejo watambutse. Twabonye ko umwuka wa Herode ni umwuka wica, umwuka wica kandi ukica abana b'Imana. Ni umwuka wishe washize kwica Yesu, Imana iramuhungisha bica abandi bana, Yesu ntiyapfa. Uyu mwuka wakomeje no kwica wica n'abandi bana b'Imana. Buriya rero Yohana yarabivuze rimwe 12 ngo bakundwa bamwizeye bakemera bakizera izina rye bahawushuzo kwa bana b'Imana, kandi uko niko turi. Buriya rero uyu mwuka wica abana b'Imana uracyahari. Iyo umwuka Imana iba muri wowe, umwuka w'Imana aba muri wowe, ikiguzi cyose byasaba cyatanga ugapfa. Ariko uhita ubihuza n'icyatumye Yesu apfa nawe, yagiraga ngo uhinduke umwana w'Imana. Niyo mpamvu rero Satani yakwishyura ikiguzi cyose byamusaba, ariko ntubeho kuko utunze Imana muri wowe. Niyo mpamvu ibyo unyuramo rero n'ibihura nabyo ni ibisanzwe, kuko uwemeye ku umwana w'Imana Satani arabizi. Yuriye agira ishyari, iyo wambaye agira ishyari, usinziriye agira ishyari, ikintu cyose cyakunezeza kiramubabaza. Niyo mpamvu dusenga, kuko tuzi ko turi hagati hagati mu isi irimo umwanzi. Na Yesu yaravuze ngo simbakura mu isi, ahubwo ndabarinda umubi. Aranatubwira ngo batumye nk'intama hagati y'amasega aryana. Komeje gusoma rya jambo rero 12 umurongo wa 6. Ngo Herode arayari bimusohore. Iryo joro Petero yarasinziriye hagati y'abasirikare babiri, aboheshejwe iminyururu ibiri, abarenze nabo bari bari ku rugi barinda inzu y'imbohe. Nuko Mareka w'Umwami Imana ahagarara aho umucyo waka mu nzu. Mareka akoma Petero mu mbavu aramukangura ati byuka n'ingoga. Iminyururu imuva ku maboko iragwa, aramukangura. Reka nkubwire mwene data nshuti y'umusaraba, nk'uko twabibonye, twabonye ko Petero yafunzwe, ariko afungwa uwamufunze yaramaze kwica undi basangiye umuhamagaro witwa Yakobo. Noneho ngo abitorero rero barabanje bumva ari agasuzuguro, kugira ngo uzasengere ikintu nuko uzabanza kumva ko Satani agusuzuguye kandi ufite ububasha muri wowe. Mujye mubonaho ku isi ibihugu bifite imbaraga birarwana, ukabona birerekana imbaraga zabyo. Urabona ko abitorero bari bazi icyo bari cyo, abitorero bari bazi imbaraga bagira. Nibasa nk'abavuze bati ntitwamenye igihe yafatiye Yakobo, ariko ubwo tumenye ko Petero yamufashe takiri mu mutware. Bibiliya iratubwiye 12 mu byakoze ntumwa murongo waho wa mbere n'uwa kabiri ngo abitorero bagira umwete ku masera ku Mana. Ndashaka kukumenyesha kino kintu ucyumve neza, ikintu wasengeye ntabwo kiguma kumera uko cyari kiro teragisengera. Ni ukuvuga ngo iyo Petero badasenga, urabona ko bamufashe mu minsi mikuru ngo bajye mu minsi mikuru baravuga ngo reka bamurinde bazamutanga irangiye. Ako kanya ako gahenge bari bamuhaye ntibamwice, urumva bagomba kumwica urupfu rumeze nko kumubamba ku mugaragaro bakamwicira imbere y'abantu kugira ngo banezeze Abayuda. Undi yari yapfuye amwicisha inkota ngo Abayuda barishima, Abayuda bavugana abapagani batari barizeye Yesu. Na Petero bagomba kumwicara nk'umukuru wabo bakamwica ku karubanda bose bavuye mu minsi mikuru. Ako nshaka kukubwira ni iki, wumve aba Bayuda nibo bishe Yesu, nibo kandi bishimiye ko Yakobo apfa, none ngo banezezwa nuko na Petero apfa kandi bakabikora bavuye gusenga.
bigaragara kandi bakwiye bavuye gusenga Imana. Imana bagiye gusenga Imana bicira abantu bayo. Nibyo bikwereka ko kumenya Yesu ari umuntu ukomeye, ari umuntu utangaje. Yesu baramubonye babonye ibyo yakoze, ariko kubera ko imitima yabo ari yinangiye ntabwo bigeze bamufata nk'umwana w'Imana. Ukabona ko rero abarokore bahise bavuga bati akana gasuzuguro turabyanze. Niba yarishe Yakobo birahagije. Hari umwongereza wavuze ngo enough is enough, ibyo yakoze birahagije turabyanze. Reka nkubwire, gira nawe ibyo wanga. Hari ibyapfuye, hari ibyangiritse, akufata icyemezo kano kanya, ufata amasenga ifurengera ibisigaye. Imana iguhe umugisha. Familia Mungu utabaki ashindwe, Shatani ashindwe, ashindwe, yeah. Oh, ashindwe, Shatani ashindwe, ashindwe. Baki tua salama.